Murakoze cyane, nanjye ntabwo ndi butinde kuko ibyo nagombaga kongera kuri iki gitekerezo byose bisa nk'aho bimaze kuvugwa. Ni topic nziza, nanjye nabonye kare rwose akitangira nkagera ndi umwe mu ba mbere. Dushimira n'ose bako baje batanze ibitekerezo. Nibyo koko hagati ya M23 na FRDC ninde wafatanya n'u Rwanda mu kurwanya FDLR? Nurucabana rwo ngurwo uko tumaze kubona ko aho M23 yafashe irimo yamaze gutangira kurandura iyo ideology mbi. Nkuko Kingdom arayivuze n'abandi bayivuze, ni etape cya mbere na mbere urarwana ukavanaho amasasu, urugamba rw'amasasu, noneho ukajya kwihisha ideoloji komora imitima y'abantu. Niyo etape iriho rero ubungubu. M23 yamaze kubigaragaza already, ntabwo dukeneye kongera kubisubiramo. Preves irahari, dukurikije naho bamaze gufata abantu, bamaze kwakira baturutse imihanda yose mu gihugu cyose mu ndimi zitandukanye. Already iyo ideoloji irimo kwirwanya kandi ikoresheje imbaraga zose z'abantu babifitemo uruhare, z'abashaka no kwifatanya nabo. Kuri operation rero barimo kuvuga byasakujwe cyane cyane mu minsi ishize, murabizi neza ko ari na Kongo yabisabye, ariko ari ukuyobya imirari nk'uko François yavuze n'abangabo babikomojeho. Rwose byabyo namareshya mugeni barabeshya. Dore ko tumaze no kumenya, birazwi ko bamaze no ubwo barimo kunegosha kuri Goma, bava kuri Goma bagena hariya Rubavu, barimo banapanga ukuntu FDLR abasirikare baba officers junior officers na sous officier bagiye kuzakora ikintu kimeze nka bazaba bazalendo, kuko uzi neza ko bazalendo bo bita iyo coalition y'abantu bashaka ndongo bakongomane bahindurirwa izina gusa. Noneho aba senior officers bahabwe cyangwa se basanga bazifite bajye muri FARDC, bahare muri Goma, bahare muri operations. Noneho generals bazamurwe bagende bajye muri bajye Kinshasa, bajye muri eta major. Bose urumva u Rwanda rwafatanya na FDLR mu kurwanya FDLR, kuko nk'ubu mwavuze ko neza rwose nta FDLR nta FARDC, bose babaye umwe. Noneho barimo no kubipanga mu maso, niba abasivile babimenya baragira ngo intelligence ntabwo ishobora kunamenya kera, ariko u Rwanda baragoragoza barabumva, ariko numva nabo ntabwo ari ibintu bigoranye cyane. Ariko nko ku bantu basaba abantu babirebera hafi, gusubiza ikibazo rubajije, utafasha M23 FC yaba ari umwanzi w'amahoro ahubwo, kuko bariya bararwanira amahoro, bararwanira ubumwe bw'abantu bose, bw'abanyekongomani, bw'abantu mu karere kose. Barashaka ko buri muntu wese agira equal opportunity na equal right. Nta kindi kindi barwanira, nta kindi rwose. Uzayibaha nabo bazarekeraho kurwana, kandi n'abagiye gufata intwaro ari uko babibujijwe. Ababyeyi babo barishwe, abantu bamaze baheza ishyanga imyaka 30 irafi kugera, bari mu mahanga, bari mu makande refije, abandi baricwa buri munsi, bararibwa. Ushaka kumbwira ko se iyo FDLR nubwo bamwe bango banashaje, ariko abana babo batojwe muri iyo ngengabitekerezo, abandi bavuye bakiri batoya barabibonye, abandi nk'umurahunze afite imyaka 15 ubu aracyari muto, imyaka 20 aracyari muto,
imyaka 30 ntabwo arasaza cyane. Wenda nka afite imyaka 50 ubu ngubu wenda abashaje. Ariko baracyakomeye bagiye mu mahanga. FDL ntabwo iri muri Kongo gusa nkuko mabivuze. Si no mu karere gusa. Na hano muri bino bihugu byo muri bihugu byo hanze ya Afrika naho no muri Afrika mu rusange baracyahari. Iyo ngiye bitekereza rero ni ngiye dukoma no kurwanya natwe twifite mu ruhare mu kwifatanya na M23 AFC kugira ngo turwanye FDLR aho yabiri hose ibingenga bitekerezo hamwe ibe n'intambara masasu twese twifite mu ruhare kandi tumushikira M23 murakoze cyane ndetse na manuka kugira duha abandi umwanya wo kuganira oya ushaka guma aho ngaho kuko ndabona nta muntu wasabye ijambo bari sawe ndaba turaza kubivuga reka dufate ngaho ya sniper akoze naye navuze kare sinzi n'abaruhari ariko aricyo shaka kongeraho uko natangiye mvuga iyi space ni nziza rwose iratuma ari ukuntu tugira ibyo tungurana tugangurana ibitekerezo kubibazo biri muri aka karere ako cyane cyane muri DRC topic yavuga ngo tuganire hagati ya M23 na 5DC ninde wafatanya n'u Rwanda mu kurandura mu kurwanya FDL abatari hano natangiye mvuga yuko FDL na 5DC ntaho bitandukaniye byose ni babaye umwe nawe navuze natangiye mvuga yuko u Rwanda rutafatanya n'umwanzi rurwanya umwanzi ibyo byo ntago bibaho ntibizanabaho n'ibyanashoboka ari mwene data rero nibaza ko ari niyo nsenga ugeze kubaza ikibazo yabazaga ku bantu bari bamaze kuvuga njye wari umaze kuvuga na Sister Rumata na Maxime sinibuka niba hari n'undi wari wavuze twari twamaze gutanga ibitekerezo byacu ko twumva iki gitekerezo cyangwa se ubufatanye buvugwa hagati ya y'uko Rwanda uwo rwafatanya nawe mu kurandura FDL muri make wari uvuze ati operations zagiye ziba u Rwanda rwagiye rufatanya na Kongo kurwanya imitwe mu kurandura imitwe yitwaje intwari yari muri Kongo harimo FDL iri ku isonga n'indi na za FNL n'ibindi izo operations zarabaye koko bivuze ko impamvu tutizera ingi kandi izo zarabaye zikaba successful Success ntabwo nabungiyeho ariko zarabaye kandi bazi neza ko hari icyo zamaze. Yes, ndagusubiza reka nkomeze. Zabaye successful ariko se zabaye successful bigiye kingana iki? Niba ukurikira. Na ugiye kureba na nubwo zabaye successful kuri Eastern DRC cyangwa se ku mpunzi z'abanyekongo bari hanze y'igihugu kuko na watashye hari impunzi zatashye se z'abanyekongo hari inkambi zasenywe impunzi zisubira muri Kongo kubizi ngira ngo ibyo ngibyo twese turabizi hano ikindi cya kabiri zabaye successful kuko zagabanyije ubukana kuri FDL njyewe nk'umuntu wanariza nkumva ko zishobora kuba zaratanze agahenge gatoya ku Rwanda ku mipaka yabo ikindi cya kabiri FDL igacika ikagabanya ikongera kwiyubaka yenda ko bari bayishenye n'indi mitwe harimo za P5 ngira ngo no za operation niwe ruka niyo yari irimo nayo so rero numva mu kugusubiza kwanje impamvu tutizera ko
iyi operation u Rwanda rwayikorana na FARDC tutayizeye tutanayemera nuko FARDC na FDLR byabaye umwe. Ideoloji ya FDLR yageze muri FARDC niyo ikoreshwa ubu ngubu. U Rwanda reka nsoze uraza kuvuga iyo nsenga wihangane gatureka manza avuge hanyuma nutanyurwa ni guhaye urongera usabe ijambo ariko ntumuvugiremo yenda akankomereze kuri iki warumbaje mu icyo gihe bari batarawumwe bari umwe ariko mu buryo budasesuye kuko FDLR yari ifite ka zabo bari bafite camps zabo bari bafite ahantu babarizwa bari bafite état major yabo. Etat major ni nyivuga ngira ngo niba utabyumvisha uraza kumbaza mbigusobanurire ariko ubu ngubu FDLR na FARDC bayobowe n'igisirikare kimwe bayobowe n'umugaba umwe w'igisirikare cya FARDC ngira ngo urabizi neza ibirindiro byaho byabaga byose Mventura yarabishenye bahita bakomeza gukorana na FARDC nabyo umuvandimwe Manu avuga yuko kugeza ubu ngubu u Rwanda gufatanya na FARDC ntago byakunda gusa njyewe nk'umuntu wanariza nk'umuturage nk'umuntu ku giti cyanjye nta makuru mfite hari n'akandi kantu bavuze ngo kuki tutizera ko tuzi neza ko intelligence z'u Rwanda zikora neza zimenya amakuru ni gute bakwemera iyo operation kandi babona yuko ntacyo yamara u Rwanda nk'uko ari umuvandimwe wambanjirije sinzi niba ari Manu cyangwa ari uwamubanjirije yavuze ko u Rwanda rworoshya ibintu rwemera ibintu byose nk'uko yabisobanuye ko abakongomani bashobora kubikora mu buryo bwo kuryarya bwo kwigaragaza yuko bashaka kwemera ko ikibazo gikemuka u Rwanda nabo uko mbazi strategy bakoresha rushobora narwo kwemera yenda Kongo igashaka kwigaragaza yuko ibahaye rwahedi yo kuza kurwanya FDLR ariko mu by'ukuri bazi neza ko FDLR batazayibona ngira ngo sinzi n'undi wabivuze niba ari intare niba na Papa Kingdom bavuze neza bavuga yuko hari igihe basohoka mu gihugu bakajya nk'i Burundi cyangwa bakajya ahandi cyangwa bakabashyira muri état major zabo ubu ntabwo bakwirwa bashyiramo kuko bagezemo deja hanyuma u Rwanda rukabura FDLR rukagaruka u Rwanda rero nk'igihugu kimenyereye intambara muri aka karere kimenyereye strategy zose zikoreshwa muri aka karere muri politiki cyangwa muri military strategy cyangwa intelligence strategy na abantu bo bemera iyo bafunguriye akaryango bagakoresha amahirwe bagaha amahirwe ijana ku ijana yo kugera ku ntego zabo rero hangangiye kuvuga nk'umuntu usesengura udafite amakuru ariko usesengura nkurikije ibyo mbona cyangwa ibivugwa murabona ubushize mwabonye yuko habayeho kuvuga ko ingabo za Kenya zigiye kujya muri MONUSCO murabyibuka ayo makuru nayo murayazi none haje yangaye kuvuga ngo bemeranyije leta y'u Rwanda yemeranyije n'iya DRC kurwanya FDLR kandi tuzi neza ko systeme yabaye imwe ideoloji ya FDLR yageze muri FARDC bikakwereka rero niba u Rwanda iyo ayo mahirwe rushobora kuyabona rushobora kuyabyaza umusaruro atari uko rugiye gufatanya na FARDC ahubwo rugiye kuyabyaza umusaruro wo gushyira icyo nakwita gushyira akadomo aho FDLR ishobora kuzegera imipaka yabo bikongera bikakwereka urebye kure bikakwereka yuko mu minsi iri imbere hashobora kuba harimo hategurwa bya bindi twahoraga tuvuga bya balkanizasiyo
iyo ugiye kwanaliza ugasesenga ukareba kure urebye ya manama arimo kuba muri iki gihe ibihugu bihura M23 ubu ngubu nayo ntago biraba open ariko asa nkaho okay ngabo urakoze reka uze ugere cyuta nyuma abandi bakomeza ijambo sibyo yego sorry nimo ndasoza navugaga yuko bikwereka in future cyangwa ikintu cyihishe inyuma y'ibi byose gishobora kuzagera kuri rya zina ry'umukasi byoroshye neza kandi njye nakwereka yuko u Rwanda ruramutse ari byo rwemeye gufatanya na Fides Fides ikaruha ayo mahirwe ari ikibazo cya twari dufite hano muri Eastern DRC cyaba gishyizwe akadomo murakoze Alright ngabo nakoze reka none dufate umukasi yari yamanutse hanyuma tuze gufata Dr. Eve Nomade Ya murakoze mwanyuma Turakumbura ariko umunsi mwiza Muraho neza Damien na Sniper n'abandi twese duteraniye hano Okay Nje ndi kumva ibintu mu buryo butandukanye n'abantu benshi numvise hano ariko numva bari kuganira twese twa dutanga ibitekerezo nta muntu wapfa kumenya neza ukuri uko guhagaze munyihanganira hari ahantu ndi biri gutuma bivuga ni ukuvuga ngo ngiye uburyo mbitekereza ntabwo u Rwanda rushobora kujya gufatanya n'icyo bakwita non-state actor ariyo ngiye kuvuga M23 atari uko rwaba ruyanze ntarwo nikereza ko ari igihugu cyumva impamvu M23 iriho kurusha u Rwanda ariko ntishobora kujya gufatanya na non-state actor irwanya indi non-state actor mu buryo bwo official anyways ariko birashoboka ku Rwanda rushobora kujya gufasha gushobora kujya gufatanya ni na swadiza FRDC mu ngomo kujya kurwanya FDLR nubwo tubizi ko FRDC igizwe n'aba FDLR n'ubundi byose ushatse wanavuga ko ari kimwe ndabisobanura bagiye kugera ku no conclusion ariko bigenze bite bagiye mu nama ya Rwanda peace process ishyigikiwe na n'imiryango mpuzamahanga na nina community international ariyo baba force ngiye kujyamo barababwira ngo bagiye kuganira bajya kuganira leta ya Kongo yavugaga ishinja u Rwanda ngo mukore M23 ngo n'abanyarwanda ngo mubakuru ntabwo nikeza kuri table ya negotiations bavuga ko ari abanyarwanda baravuga ati mureke gusupportinga M23 n'abakongomane ko mureke kubasupportinga u Rwanda rugatanga preve rukerekana ko rutabasupportinga u Rwanda rwo rukabwira Kongo mutahishe izo FDLR turabizi ko mukorana turabizi ko muzifite iwanyu u Rwanda ntekereza ko muri argument batsinze Kongo ko Kongo ntabwo ifite preve zifatika zerekana ku Rwanda ngo rushyigikiye M23 biriya bintu biriya monisco igiproducinga na UN ntabwo biri credible biriya bintu by'utuniform abasirikari ahantu bahagaze bakabafotora biriya iriya myenda bayigura mu Bushinwa barayidoda iya foto wayifotora ukagenda ukayipresenta hariya so iriya nta kintu ivuze Now u Rwanda ariko rufite preve na UN irabizi ko FNUZA FDLR igiye yandika ikandika igasinya ku itangazo ngo dusinye itongo Tongo Masisi muri Congo urumva hari preve n'izindi nyinshi so kuba rero barageze kuri understanding yo kuvuga pati mwebwe biragaragara ko mufite FDLR mufatanye n'u Rwanda muze baze mukorane muyikuremo ariko ngira umva ko Kongo yumva ko kuri iyo yabishatsemo indi opportunity yo kugira ngo ijishe u Rwanda kuko bo baritegura intambara niba bagura ibikoresho bakagura iki no kubazwa intambara itenda guhagarara ariko n'u Rwanda narwo rurabizi ntago ari ukuvuga ngo nuko batabizi ahubwo barashaka gukoresha opportunity kugira ngo ba clearing space iyo space nini ishoboka nkuko ngo babivugaga ku clearinga nyuma ayo mezi atanu nashira nubwo ibintu za FDL tutazabishize iyo space ninde urimo likely kongera kuyokupying namwe mubitekereza for me numva ko M23 byamara ko tuvuge dufate nk'urugero RDF iramutse ije igafata ikinjira muri Goma na birabice byo muri biramigi yegereye u Rwanda iga clearing ya space
bagakora imikwabo bagakuramo bagafata bamwe of course arabazafatwa nabandi bakaraswa kwaza abasenario none utekereza ku Rwanda ruramutse rupulinze ubyakorohera undi kwita bafata ari ibihe kuko M23 nago naniye gufata igoma ikibazo nuko idashaka kuwafata abantu benshi bakahagwa noneho bahagwa ikatigira izina ribi kuko n'abantu bakunda n'ubundi kuyishyira ama brand y'amazina mabi nje numva ko rero nje ndabona ikindi cyari gitekerezo cyiza ko ngiri gushaka go playing a long game ariko n'abana nabo bazayikina ntago nje numva ko hari hagera kuri icyo gihe cyo kuvuga ngo uyu Balkanizas izagera wenda ni naba waracyari kare ariko numva ko ari ini step itegurira intambara nini zabaho nyuma sinzi nibi byo navuze byumvikanye ndumva ruko nje byumva murakoze birumvikana cyane kandi nange ikibazo kimeze nk'icyo naherekana ikibazo ariko nje ndaza kukibaza nange mu bundi buryo nyuma ariko ibyo uvuze 100% true turaza wenda nange ndaza kugira ukundi kuntu nkibaza ariko ndumva dufite imyumvire ariko ndumva turoje mbi yigishijwe imyaka myinshi ifite ikomoka ariko irakirwa iba nk'ivuga butumwa rindi igenda ibwirizwa abantu barayakira uyu munsi irisenya kariya karere icyo ni cyambere ni ukurwanya bakanetralize abo bantu abantu bose bashize imbaraga hamwe utavuga ngo kubera iri muri Congo ngiye umurundi uyu munsi ndasinziriye nta ndizangira oya wibuke yuko hari igihe yageze iwanyu hariya muri Congo idahari bibwira uko ari amahoro wendi iyo bayimenye nabo bakayirwanya ahandi yari iri kare ntabwo yari gushobora kugera muri Congo kuko abantu bari muri zone iri kamfate bo bibwira ngo nibyo abarundi yari imutse igera mu Rwanda ikora genocide iri muri Congo n'uyu munsi ibikorwa ikorayo murabize kuba abantu bose for me uko ntekereza aba muri region bakakaba imbaraga zishirwa hamwe kurwanya iyi ideology y'urwango ariyo igeza abantu kuri genocide etape ya kabiri ikorwa iyo bamaze kuba neutralize abafite izo mbaraga kuko abantu bafite umutima w'abantu ntabwo bihora abo bantu ni nk'umuntu wari yuburozi murabumurutsa mubacisha mu ngano murababona uyu munsi bavuye muri FDL batanga temoignage akavuga ukuntu imyumvire yari afite muri icyo gihe ariko uyu munsi apure kwigishwa apure gutozwa apure gukurwamo ibyo yigishijwe arongera akaba umuntu akaba muri sosiyete akaba umuntu muzima akarere kazakira ariko abantu bumva yuko nta muhutu mubi uvuka ari mubi nta mututsi uvuka ari mubi ahubwo inyigisho mbi abantu bigishwa iyo ideology ikwirakizwa mu bantu ngo abandi bamara abandi iyo niyo mbi yakagombye kurwanywa n'umuntu uwo ari we wese nyuma yaho none abantu bakatozwa bagacishwa bagakubitwa icuhagiro bakajya mu buzima busanzwe abantu bagatangira gutekereza iterambere kuva mu bukene ari uko uyu muzi mubi umaze kuva mu bantu icyo nico ibyo bintu bibiri ibyo ntekereza bigomba gukorwa atari focus muri Congo gusa kuko mbabwiye na François yavuze ngo ihora yimuka ideologie yimuka iva mu gihugu kimwe eje ikaba iri mu kindi none ubu iri muri region yose ishizwe mu imbaraga murabona abarundi bari muri East Africa ni ngabo zabo mwabonye ko bakuye mu ngabo bazohereza iruhande kujya kugira gute kurwanya M23 nukugwa ni iyo mpamvu uyishize mu mizi ukayitekereza niki impamvu yayibateye ni iyi nuko hari inyigisho ziri inyuma ya kiriya gikorwa hari umugambi w'inyuma kiriya gikorwa abantu bagomba gusobanukirwa gusa bamwe bakihenda ngo ni kujya ngo ni mari ya Congo bakurikiye no